Ndabashimiye cyane kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Ni Shakir Rwanda nawe ngenda imbere, maze kora subscribe niba utarayikora, ndetse comment like share kuri biganiro dukomeza kubategura. Amaribori rero bamwe bakunze kuturanga bwiza kuri kandi bakavuga gusembwa, akaba rero agaragazwa n'imirongo itukura cyangwa yivora aravura iboneka. Ibanga ryo kugira amaribori n'uburyo wayirinda mu gihe utayakeneye, impamvu nyamukuru gutuma umubiri ugaragaraho impinduka z'amaribori. Amaribori akaranga bwiza cyangwa ashobora kuba n'uburwayi, nk'uko tubikesha urubuga rwa homeremedies.com rubisobanura. Amaribori aterwa no kudasanzwe ku ruhu, isano n'ihindukorere y'imisemburo mu mubiri. Kwiyi misemburo nako kenshi guterwa no kuva mu bwana ujya mu kugimbi cyose mu bwangavu, kiwa cyangwa kunanuka mu buryo butunguranye, bituma uruhu rwiyuma rero rukweguka mu buryo budasanzwe bikabyara amaribori. Araba yaterwa n'imiti yo mu bwoko bwa creme yitwa steroide, kimwe n'uko hari abayagira kubera uruhererekane rw'umubiri. Kubangava amaribori aza ku maboko, mu ntege no mu rukenyerero, naho ku bagore batwite cyane aza cyane cyane ku nda no ku mabere. Hari abibaza niba ari abagabo bakira amaribori, ariko burya barahari cyane rwose, ariko niba kigereranije n'abagore bayagira. Umuco nyarwanda amaribori afatwa nk'ikimenyetso cy'ubwiza, ariko nanone iyo bikabije aba ikibazo. Hari abo abangamira mu buryo bw'umwihariko, ndetse hari n'abarya bakumva bucimagura rimwe na rimwe bakanabyimbirwa cyane. Nta buryo buriho bwo kuyakumira ijana ku ijana, ariko hari uburyo bw'umwimerere wakoreshwa ukagabanuka mu kigero gifatika, ndetse bikanagukundiye wagana muganga ku gihe amaribori yawe akabije, kuko hari uburyo bwinshi yagufashamo. Kugeza ubu abantu ntibarabasha kumvikana niba amaribori ari indwara y'uruhu cyangwa ikirango cy'ubwiza. Bavura indwara z'uruhu bemeza yuko amaribori ari uburwayi, ariko nanone ntibagaragaza umuti nyawo uvura amaribori. Aho niho bamwe basimbarara ku mwimerere, bavuga ko amaribori atari indwara, nubwo ashobora kubangamira uyafite cyangwa rimwe na rimwe akaba yamurya bitewe n'icyokere, umwanda cyangwa indi mpamvu. Mu muco nyarwanda amaribori afatwa nk'ikirango cy'ubwiza, ariko tubisanga mu ndirimbo nyinshi zinyuranye n'ibisigo nk'amarebe atemba amaribori, Maria Jeanne n'izindi. Ndetse ku Banyarwanda umukobwa waribuye ngo aba yoroshye no mu gutera akabariro, ndetse afite ibindi arusha abataribuye. Gusa ibi ntabwo bigaragazwa na bamwe mu bashakashatsi. Amaribori rero aterwa n'impamvu zinyuranye, harimo akoko, kubyibuha, amavuta yangiza uruhu cyane cyane gukoresha hydroquinone cyangwa mukorogo, no gukoresha steroid igihe kirekire, gutwita, ndetse n'izindi mpamvu. Ntabwo tugiye kuvuga niba amaribori ari meza cyangwa ari mabi, ahubwo tugiye kukwereka uburyo bunyuranye wakoresha ugabanya ku buryo atongera kugaragara, kandi n'uburyo bw'umwimerere bikaba bitateza ikindi kibazo ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko wakoresha igikakarubamba. Igikakarubamba kizwiho kurwanya ibibazo binyuranye by'uruhu, aho gifasha mu gusana uruhu no gutuma rugaragara neza. Mu kubikora rero, fata ikibabi cy'igikakarubamba ugikate, utegeho agakombe, uwo mushongi uvange, usige ahari amaribori, usigiriza nkunoza, ndetse usa n'ukora masaje. Urekereho iminota ari hagati ya 20 ndetse na 30, nyuma yaho ukaraba amazi y'akazuyazi. Amazi ukoresha ni ukuvuga uri bufate ibikombe bibiri by'amazi asanzwe, ndetse n'igikombe kimwe cy'amazi ariko bira. Uburyo bwa kabiri ni ugukoresha cocoa butter. Uretse kuvuga amaribori biranayarinda, cyane cyane ku bagore batwite, aho kuyisiga ku nda bizarinda kuzana amaribori. Gusa ahantu ukoresha amavuta ya cocoa butter agurwa mu masoko y'amavuta, ahubwo ni cocoa butter y'umwimerere, aho iba imeze nk'ikimuri cyangwa se amavuta y'inka. Wisiga nijoro ahari amaribori, ukayarekeraho ijoro ryose,
ukoga mu gitondo amazi ashyushye. Cyo bwa gatatu ni ugukoresha kokombre n'indimu. Umutobe urimo vitamini A na C bizwi gufasha urukomererwa neza, imituma uruhu rusa rukomera, naho kokombre igafasha uruhu gukora korohera, bityo kubivanga bikaba umuti mwiza. Kora umutobe wa kokombre ukwayo, ukamure indimu ukwayo, none uvange ibipimo bingana. Ubwo uvange urusige ahari amaribori birekereho iminota byibuze icumi. Nyuma woga amazi ashyushye. Ndetse umuti wa kane ni uko wafata amavuta of almond na coconut, cyangwa se bizwi nka yure damande duze na coconut oil. Naho uvanga ayo mavuta aboneka muri za farumasi cyangwa muri supamaketi ku bipimo bingana, noneho ugasiga hari amaribori aya, kuko ari mavuta y'amazi yo wisiga mu mwanya w'ayandi mavuta buri munsi, cyangwa ukajya uyisiga nijoro uko ugiye kuryama. Uburyo bwa gatanu ni ugukoresha amavuta y'ikibonobono azwi nka castor oil. Benshi bayakoresha mu misatsi cyangwa mu gukora massage. Nyamara aya mavuta anazwiho kuba yagabanya amaribori, nayo usabwa kuyakoresha buri joro udasiba, ukayisiga hari amaribori. Uburyo bwose tuvuze ntabwo buzagwa igisubizo mu minsi mike, bigusaba kwihangana ugategereza ko bitwara igihe ngo ubone umwanzuro. Kandi nanone buriya ibintu byose byo ku ruhu ntibivurwa umunsi umwe, bisaba guhozaho no kutarambirwa gusa. Nk'uko kwirinda biruta kwivuza, hari uburyo bunyuranye wakoresha wirinda amaribori, nko gusiga amavuta y'inka ku nda mu gihe utwite, tiyangiza uruhu wisiga ibirwangiza nka mukorogo mu moko yayo yose, ndetse n'uburyo bunyuranye.